uyu munsi tugiye kureba point ebyiri, price control noneho na effects yo kwiyongera kw'ibiciro noneho ku mushahara w'umuntu. Price control ni iki? Nicyo kintu tugiye kubanirizaho kureba. Price control is a legal maximum minimum the government sets on prices in the market price for a particular good or service. The idea is that rising lowering prices hits the ceiling or floor and is not legally allowed to go any higher or below. Ni ukuvuga ni igiciro gishyirwaho na leta mu gihe havutse conflict hagati y'umucuruzi n'umukiriya. Urugero, wenda nka esansi ishobora kumanuka ku isoko mpuzamahanga, abacuruzi bakagumya bagacuruza kuri cya giciro cyari gisanzweho, noneho abakiriya bagatangira kwinuba bakavuga ati ariko hano baraduhenda. Icyo gihe leta ikaza igashyiraho maximum price ikavuga ati nta mucuruzi wemerewe kugurisha hejuru y'iki giciro. Reka tubirebere hamwe noneho kuri graph. Kandi reka tuvuge iyi ngiyi ni price, iyi ngiyi ni equilibrium, noneho equilibrium price, equilibrium quantity. Ni ukuvuga ngo igiciro noneho gishobora kumanuka, abakiriya bagatangira kwiramanza bakavuga ati ariko 400 ni menshi kuri iyi product, kugira iki kintu runaka. Twifuzaga ko bagabanya dukurikije uko bimeze ku isoko mpuzamahanga, cyangwa se dukurikije uko ibintu byeze, cyangwa se uko bihari. Icyo gihe leta igahita yenterivena ikaza ikavuga ati dushyizeho igiciro ntarengwa abantu badashobora kujya hejuru, cyangwa se dushyize igiciro ntarengwa abantu bashobora kujya munsi. Iyo bavuze ngo dushyize igiciro ntarengwa abantu bashobora kujya hejuru, icyo twita price ceiling cyangwa se maximum price. Ariyo kiki ngiki tuvuge yenda bya equilibrium yari 400, none bamanuye igiciro kigeze hehe kuri 200. Icyo gihe aba customer cyangwa se abakiriya barahita bishima kubera ko capacity yabo barahita bashaka kugura quantity 200. Kubera iki? Kubera ko igiciro cyamanutse. Ariko aba supplier nabo ntago bishimye, barashaka no kudatanga bya bintu, bakaza bagahita bigumira ahangaha. Icyo gihe urumva itavuka conflict, urumva hagati ahangaha hatazamo gap. Iyo gap ni shortage mu isoko, abakiriya ni benshi, ibintu biri mu isoko bikaba bikeye. Ahangaha noneho leta none ishobora kuvuga iti dukurikije, cyangwa se abacuruzi bakavuga ati dukurikije equilibrium twari dufite n'ukuntu ibisoko ibiciro byazamutse ku isoko mpuzamahanga turimo turahomba, leta nayo ikavuga ati reka dushyireho igiciro igiciro abantu batagomba kujya munsi, aricyo twita floor price. Ibyo byibi ngibi tuvuge bagadushyiraho nka 600 kandi equilibrium yari 400. Ariko nabwo urabona ko ahangaha tuvuge tumanukiye hano, ubona ko abakiriya barahita baba bakeye, mu gihe abasupplier bashaka kugira gute, bashaka gusupplyinga ibintu byinshi. Icyo bivuze ni iki? Ni ukuvuga ngo iyo iyi price floor iyo biba bivuze ko nta muntu wemeye kugurisha munsi y'icyo giciro, noneho akaba ariyo bita minimum legal price, cyangwa se iyi 200 ikaba ivuga ko nta muntu wemeye kugurisha hejuru y'icyo giciro, ariyo mpamvu bayita price ceiling cyangwa se maximum price. Gusa abantu bajya baba confused bakavuga se kuki kino giciro aricyo kijya hasi kandi ari maximum, noneho iki ngiki kikajya hejuru kandi ari minimum. Byumve neza, ni ukuvuga ngo hano baravuga ngo kino giciro nta muntu wemerewe kukigurisha hejuru, ni ukuvuga ngo ni maximum. Iki giciro nta muntu wemerewe kukigurisha hasi yacyo, ni ukuvuga ngo ni floor, ni ukuvuga ngo nicyo kiri nicyo hasi cya nyuma nyine, iki nicyo giciro cya nyuma cyo hasi, n'iki nicyo giciro cya nyuma cyo hejuru, ariyo mpamvu cyitwa maximum, iki ngiki cyitwa minimum. None reka turebere hamwe ni gute iyo salary cyangwa se ni gute iyo ibiciro bizamutse bigira ingaruka ku mushahara wawe, ni izi ngaruka zigira. The effect of price on your income cyangwa se salary. Suppose price of oil increases from 1050 to 1200, each liter may cover 15 kilometers. Ni ukuvuga ngo wenda ibiciro
byazamutse ku by'amavuta bya essence byazamutse kuva ku 150 bijya ku 200. Ni ukuvuga kuri litiro imwe wenda yagendaga ibirometero 15. Noneho byagenze gute? Ni ukuvuga ku giciro hiyongereyeho 4.76. Bivuze ko bisaba kugira ngo wongereho nawe 4.76 kugira ngo ubashe gukavaringa bya birometero wagendaga. Icyo bivuze ni iki? Bivuze ko aya mafaranga 4.76 yahise agabanyuka ku mushahara wawe already. Byibuke neza, hano twatanze urugero. Twatanze urugero wenda rwa esansi, rw'amavuta. Ni ukuvuga ngo kandi buri gicuruzwa cyose gikenera transport. Bivuze ko niba ibiciro by'ingendo byiyongereye cyangwa se by'ubwikorezi, bivuze ko ibiciro baca mu bwikorezi birahita bigira gute? Birahita bizamuka. Nibizamuka biragenda bya affecte igiciro abantu baguriragaho. Wenda urugero nk'uko twari tubivuze, igiciro cya esansi cyari iki ngiki. Demand ya noze ya for oil ita yari kuri iki giciro yari, ni ukuvuga ngo zari litiro 9.52 ku bantu bafite income y'ibihumbi 10 cyangwa se abantu bafite bageti yo gukoresha kuri esansi y'ibihumbi 10. Noneho izamutse igeze ku 200, ni ukuvuga ngo zihita ziba litiro 8.33. Icyo bivuze ni iki? Kugira ngo ubashe kukavaringa bya birometero wagendaga ukoresheje ibihumbi 10, urahita uzamuwongeraho 4.76 ku ijana kugira ngo ubashe kuziba cya cyuho. Ari byo bindi tugiye kureba hano, kuvuga ngo due to the oil increases price, the quantity demand reduced from 9.2 liters to 8.33 liters for someone who has 10K budget cyangwa se ibihumbi 10. Afite ni ukuvuga ngo yakoze budget cyangwa se igenamigambi rye ry'ibihumbi 10 ko aricyo agomba kugumya gukoresha. Therefore, to keep consuming the same level as before, needs to increase the budget by 4.76%. Icyo bivuze ni iki? Kuvuga ngo kubera ibiciro byazamutse, umuntu wari ufite igenamigambi ryo consuminga litiro, iyo ukoresha litiro 10 ku igenamigambi rye, akandi yakonsomaga litiro 9.52, zikaba zamanutse agakonsoma litiro 9.33 ku bihumbi 10. Bivuze ko kugira ngo akomeze akonsuminge zino litiro, akomeze akavaringe ingendo yakoraga, nuko azongeraho 4.76 ku ijana. Kandi 4.76 ku ijana bivuze ko n'umushahara we, kubera ko nta kintu uzagura nka kimwe mu isoko kitikorewe, yaba umuceri, yaba umunyu, byose bizaba byikorewe. Ni ukuvuga bino biciro bya esansi bizagenda automatically bihite byafekta na wa mushahara wawe. Niba igiciro ku isoko cyiyongereho aya mafaranga, bivuze ko umushahara wawe automatically uzaba wagabanutseho aya mafaranga. Ndumva bisobanutse kandi birumvikana. Niba wabikunze, kora ku subscribe, ukore share, unabe likinge kandi duhe na comment y'ibyo dushobora kongeramo cyangwa se gukuramo. Nababwiye ko iyi channel izajya ibasobanurira isomo iryo ari ryose rijyanye na economy, accounting, logistics, operation, ibintu byose bijyanye n'ayo masomo, gusa gake gake tuzagera kuri byinshi. Reka dukomeze dusharinge ubumenyi. Ciao ciao.